Yakabum! Sasa rero hano turi kuri F1 rwa TV, turi kumwe n'umutumirwa namwe muramubona. Na mapya rwose muramubona muhereye hano hejuru, afite uturi uduherena twiza cyane. Afite isura iteye ubwuzu, namwe muramureba mwebwe mukurikiye F1 rwa TV. Tugira ngo tumubaze byinshi bigiye bitandukanye, hari ibyo asanzwe akora mu buzima busanzwe, hari n'ibyo asanzwe akora we ku giti cye bwite cyangwa se muri kampani agenda akoreramo buri gihe. Aha, aratangiye atwibwira rero nkuko mubibona. Amazina yanjye nitwa Mwiza Fiona. Umwiza Fiona, ubwo abari inyuma hirya kuri screen mbabarije akazina. Aha, Fiona. Fiona ni muntu ki? Fiona ni umukobwa w'imibiri yombi nkuko mubibona. Pima metero imwe na santimetero 67. Nkaba mu buzima busanzwe ndi umunyeshuri, nkaba ndi n'umunyamideli. Na Fiona ndumva ari uwo. Aha, uvuze akantu k'imideli. Ese imideli, iyo twumvisha imideli twumva iki? Twumva iki? Iyo bavuze imideli, uvuze imideli, hari abantu bashobora kumva wenda ngo ni imitako. Imideli ni ukumurika imyambaro cyangwa se dizayina nshyashya iri ku isoko ushaka ko rubanda batabashe kugera aho ngaho, ariko wowe uburyo ubyerekamo bikabakorora. Imideli njye numva ari ukumurika imyenda cyangwa se buri kintu kimwe cyose abantu bakeneye ku isoko. Aha, uvuze ko ari ibintu byo kumurika imideli. Nibuka ahantu nigeze kujya ahantu mu kirori nsanga bambaye utuntu tw'impenure. Ese impenure nabwo muri sosiyete nyarwanda cyangwa se mu baturarwanda, ibyo ko twe dusanzwe tumenyereye mu banyamahanga cyangwa se abazungu by'umwihariko, ese mu muco nyarwanda biba bishatse kwigisha iki? Ni ugupfa kumurika imideli cyangwa hari ibintu hari icyo biba bishatse kuvuga muri sosiyete nyarwanda? Ubwo icyo cyari gishatse kuvuga, buri gihe iyo habaye ama event cyangwa se ibirori byo kwerekana imideli, haba harimo parite zigiye zitandukanye. Harimo traditional, kwerekana ibijyanye n'umuco wacu, hakabamo n'ibindi bice. Ubwo abo bari bambaye gutyo bashatse kwerekana mu bindi bihugu uburyo bambara, buri wese nyine ajya kwambara bitewe n'ikintu uwo munsi agendeyo cyangwa se icyo akunze. Natwe abanyamideli tureba aho hombi, yaba ku muco wacu cyangwa se indi mico itandukanye. Ubwo wabona ariyo mpamvu nabwo wabonye ko abo bantu bari bambaye gutyo. Njye ntabyo narinzi ko buriya nyine baba bagira ngo baturobeshe, cyane cyane babizi hariya ntabwo abagabo baba batanzwe. Kandi nawe urabizi nyine mino minsi utuntu dutonya tugezweho. Ariko ku bantu bakuru usanga ari bavuga ati biriya ni imico mibi, ni uburaya. Yes, nyine batazi ubusobanuro bwabyo, ariko urakoze kuba uduhaye ubusobanuro bwimbitse. Aha, Fiona rero nk'uko tubwira abadukurikiye kuri F1 Rwa TV, tubabwira ko mwakora subscribe mugatambika hirya mugakora ku nzogera mugatera like comment kugira ngo tugomeze tubane namwe buri gihe. Aha, Fiona rero nk'uko wadusobanuriye fashion cyangwa se kumurika imideli, ariko njyewe hari ahantu nakoze subscribe ngiye kubona mbona hazamutse isura yawe muri sinema. Aha, muri iyo sinema rero hari ibyo bari barimo kugukora, ibyo mbese byari bimeze bite? Kuki wabikinnye kuriya? Kuki bahisemo kuguhiriya role? Byagenze bite? Impamvu bahisemo kumiriya role ni uburyo twashakaga kwerekana uko urubyiruko hari ibibazo bigenda nyine bibahura nabyo, cyane cyane bifashishije inkundo. Umuntu akubwira ati nyine ndagushaka nk'umukunzi wanjye uzunsure, urabizi nawe ibintu by'abakunzi nyine. Nicyo twashakaga kwerekana, mbese mu buzima busanzwe urubyiruko tubayeho gute, cyangwa se nabo bakunzi tuba tumva twifuza uburyo badufatamo cyangwa ibyo badushakaho. Niyo mpamvu rero bamayorore. Ese sinema nyarwanda urayikunda? Sinema nyarwanda ndayikunda cyane. Ndayikunda. Ubwo fashion iyo niba sinema ari cyane, ubwo fashion iyo ni iki? Fashion iyo birarenze kuko nakuze nyikunda.
ngira ngo ni nazo nzozi zanjye numva nshaka kuzamenyekana nyine ku rwego mpuzamahanga ndetse nkaserukira n'igihugu cyacu. Wahereye cyane uyikunda inki fashion yego ha bamutima muke wo mu rutiba rero mutaba mwumvisha ibindi ni fashion sibyo nyine ndabizi hiryiriye bari batangiye cameraman waruvuze ngo naherekera cyane nyikunda gira ngo nyine ni ntuza ni farashe aha ese muzika nyarwanda yo uyivuga hiki urayikunda cyangwa se ntago kwespira kuko hari benshi usanga muri telefone zabo batunzemo ba diamond platinums batunzemo ba ba eyanya nabandi bagiye batandukanye muri mu bihugu byo hakurya y'inyanja yego ese we umuziki nyarwanda ubona ute umuziki nyarwanda mbona ko njye umibyishimo muziki nyarwanda ndawukunda cyane cause yo ndikumva indirimbo zacu mba numva zifite umwimerere zitandukanye n'iby'ahandi cyane cyane ko wumva message irimo kuruta uko wakumva izindi ndimi zo hanze njye rero umuziki nyarwanda ndawukunda cyane. Ese nowe muhanzi mu Rwanda ukwespira umuhanzi bita Christopher Muneza ni unyespira cyane indirimbo ze video ze rimwe na rimwe nyine byose bya ndabikunda yego Christopher Muneza yego ura muhungu ariko arabeshya ndamuze ngaho niba akwespira mbwira ndirimbira karimbo ke wabuze gato cyane bose cyose ntago nzi kuririmba ko nanjye ntago nkubwiye kuri umuhanzi ndirimbira nyine mu buryo bwawe ndarimba akantu gato ariko ntago nta kibazo kuva ubu kugeza ku iherezo ry'ubuzima uzahora uri uwa mbere ntawe uzakuza imbere nyine ndimba nayo ndikunda cyane azahora ari uwa mbere ntawe uzamuza imbere ubwo nyine iyo biririmbye nawe ubivuzemo ese niba ntawe uzamuza imbere ari we na mama we papa we ubwo niba ari umukunzi we yabwiraga papa we na mama we bazi inyuma ye burya buri kintu uburyo umuntu umuha agaciro bitewe n'uburyo nyine agaragara imbere yawe cause nta muntu njye mba numva habanje Imana nta kindi kintu cyakurutira ababyeyi umukunzi we bivuze ngo uwo mugabo yarabeshye cyangwa uwo musore we yavuze wenda ku bijyanye n'amarangamutima ye cyangwa se ibyo abona hanze aha hari abantu rimwe na rimwe bajya bafata abakunzi babo bakabutisha ababyeyi babo buri nyine we yaririmbye arebeye muri rusange ntago yirebe ku giti cye ubwo se ku giti cyawe biba bimeze bite ku giti cyanjye njye nyine umukunzi yaza nyuma kubona muntu wakurutiye umubyeyi umukunzi yaza nyuma yego none se kuki wespira n'umuntu uhabanye n'ibyo ukunda akenshi nyine njye avuga ibiri muri rusange ntago ari ku muntu ku giti cye niyo mpamvu anyespira wenda agiye kugenda kurebera ku rundi ruhande yajya arimba buri muntu wese kandi aba yarakoze igihangano kugira ngo buri wese yumvemo ntago yarakoze igihangano kuri we ku giti cye nyine njye niyo mpamvu anyespira yego Fiona akomeje rero kutwemeza kuri F1 Rwa TV adusubiza neza cyane arimo kugenda atsindira kuzagaruka kuri F1 Rwa TV cyangwa se no ku zindi televiziyo zigiye zitandukanye hano muri kino gihugu cy'u Rwanda cyane cyane mu karere ka Rwamagana aha rero dukorera ni Yego Center Rwamagana mukomeza gukora subscribe ku macano agiye atandukanye kuri F1 Rwa TV Tayo TV ndetse mugakora ku ndi kuryayo TV mugakora kuri Bera Series mugakora subscribe ku yo bita Arena Media mugakora ku Ntongo TV kugira ngo izo cano muziteze imbere kuri F1 Rwa TV binyuze mu kubatumikira neza cyane aha Fiona rero tugeze ku kicuro cya kabiri cyo kukubaza Fiona waba ufite umukunzi yego arahari arahari ku myaka yawe ingana iki ku myaka yawe 18 ku myaka yawe 18 ufite umukunzi yego
ubwo se uzageza imyaka 10 uteganya kuba wakora mariage ufite nk'imyaka ingahe? Ndumva bibaye byiza kuri imyaka yanjye 24 namaze gushinga urwanjye byaba ari byiza. Abakobwa bafite ubushuhe na basore bafite ubushuhe. Alright, imyaka 24 Fiona agomba kuba yarageze mu mago. Cameraman ushaka waba ushaka inkwano. Aha, 24 yego 24 kunumva se ufite ubushyuhe? Ah, nagarushyuhe ahubwo ni imyaka ngiye ku giti cyanjye nihaye kuko hari byinshi nshaka kubanza kugeraho cyangwa se gukemura. Wiga mu mwaka wa kangahe w'amashuri? Ubu ngubu nkaba ngiye mu mwaka wa gatanu w'amashuri yisumbuye. Nkaba niga n'ibijyanye n'imibare, ubukungu ndetse n'ubumenyi bw'isi. Yego. Meg. Yego, Meg. Ugereranyije nubwo ari ibanga ku giti cyawe ariko abakurikiranye F1 TV bakeneye kumenya nibura byimbitse ku muntu ubespira cyangwa se ku muntu bafana ubuzima bwihariye cyangwa se indeep kuri we. Ugereranyije uba kuba kangahe mu ishuri? Ntabwo njye ndenga mu mwanya wa 15. Umwanya wa 15? Yego. Mu bana 15? Nagaye mu bana 15, 54 gutyo. 54? Yego. Uri umuhanga? Ndagerageza. Ese ubumenyi bw'isi ni iki? Ubumenyi bw'isi ni ukumenya, bigiye birimo ibice bigiye bitandukanye, kumenya uko isi dutuye igenda ihindagurika, ibiyituye, byinshi. Uko mubyigaho babyita ngo ni klima, sinzi? Climate. Yego. What the meaning of climate? Climate. Aha, urakoze cyane. Nyine ubwo turimo turagenda tumenya abana yigaho, ubwo 15 tugeze kuri? Yari yatubeshye. 15. What is geography? Geography is a study of all natural, future, and the man-made future. Man-made future. I think don't believe. Is it geography ni science cyangwa ntago ari science? Geography urebye ni science. Ako nubwo itari cyane ariko science nayo irimo. Ni which way? Bita. Aha, alright. Ubu tugeze ku mwanya wa 18. Ndaza kugenda ntahura umwanya uba neza mu ishuri. Kuko bajya batubwira tukayaho tukumva ngo nitwa harya wa muntu wagiye gukora interview ngo niyaka ni yes niyaka. Ngo niyaka ngo bigeze kumusiga ngo mu gihugu cy'u Rwanda kubera ko yaragiye kunywa icupa ngo bamusiga ku kibuga cy'indege agarutse asanga indege yagiye kandi atarigeze arengana Nyabugogo. Urumva nyine tugenda tubamenya. Nawe watubwiye ngo wabaye wa 15 na 54 hafi na 4 kandi utazi geography. Geography. Cyangwa ekonomi ni iko espira? Ekonomi se. Byose ndagerageza. Ese muri ekonomi habamo fiyori zingahe? Fiyori ebyiri. Ebyiri? Yego. Iyo uwo bita nde na nde? Bita. Aha. Reka tuve mu mashuri kuko ndabizi iyo tusubiye mu mashuri biba bigoye cyane. Iyo tujya mu bintu by'amashuri biba bigoye cyane. Warugiye kwitwaza ngo mwarafunze ariko mugiye gufungura. Ushobora kuzakubaza wenda wasubiye mu ikayi kuko ndabizi muri ino minsi wari wagiye kwita kwa wa musheri wawe. Wa musheri wawe se si wambwiye ko umufite? Arahari. Arahari. Kandi umukunda kuruta uko wikunda? Ntabwo bishoboka. Kubera ko ashobora kuba ahari ariko igihe cyagera ashaka kugenda akagenda. Ntabwo tuvuga ko ari we ushingiye ku buzima bwawe. Muri make wamuhaye manda? Ntabwo tuvuga ko ari manda.
ariko nago na muri wa mukunzi w'umwe ariko je nago na mukunda kurusha ubuzima bwanjye nago ndi kuguteranya ariko nyine yumva urukundo umukundo ukoroje nyine byanze bikunze nashaka yigende ubu se we hari umuntu ukunda kurusha ubuzima bwawe eh buriya niyo mpamvu muri bibiliya reka tujye muri bibiliya bavuze ngo urumva ngo nuko yemera guta se na nyina asango yakunze iteka ryose ako ngiye nago igihe cya Maria shashya cyagera kuki songo turi kumwe ashaka no kugenda kazundi bivuze ngo mu myaka ya bitatu usigaje urangije ya mashuri ya myaka ufite 18 muri 20 uzashaka yego bivuze ngo ntago uwe arimo ntago arimo ntago arimo nyine arimo nibigenda yose kandi umva muhaye manda manda se gute ngiye nagusobanura uburyo nkunda ubuzima bwanjye kurusha undi muntu wewe wese kuko ndamutse ntafite ubwo buzima ubu se yakunda umuntu udafite ubuzima ntabwo byumvikana niyo bwa mbere niyo mpamvu ngiye ngomba ubwanjye kwikunda hanyuma we nkanamukunda nyine nawe biraho kuko abantu baranahinduka ushobora kumva ko wagukunda nyuma bikajya bikarangira ugasanga ahubwo afite abandi akunda benshi shiri wawe nashaka ngure kuko bamukunda biraho oya ndamukunda ariko nago mukunda kurusha ubuzima bwanjye okay aha ese shiri wawe ni iki yaba yaragukoreye kikakubabaza shiri wanjye se cyo ndumva ntacyo yego ese ni iki yaba yaragukoreye kikagushimisha ikintu ni nk'aho gikora buri munsi kuko ngiyora kinezeza icyo kintu agikora buri munsi ni igiki rero anezezwa nyine kumva siko niriwe cyangwa umunsi wanjye wagenze icyo kintu cya mbere nyine ki inse mama uko wiriwe ko niriwe ukomeza nese mama we ntago ajya kubwira uko wiriwe mama se mama kaba ko twirwanye aba bireba ntago ajya kumbaza ibintu areba mama mwirirwanye tuba twirirwanye aha ese Fiona ni iki wabwira abakurikiranye F1 rwa TV muri aka kanya ni iki wababwira wenda ku bijyanye n'umwuga ukora wa fashion ndetse na sinema nyarwanda muri rusange ni nk'abakobwa cyangwa se abana bakiri bato babona yuko ibijyanye na fashion cyangwa se entertainment muri rusange ko ari uguta umuco cyangwa se gutakaza umwanya n'igihe ni iki wababwira wowe muri rusange ikintu nabwira ku bijyanye na sinema ndetse n'ibijyanye na fashion ntabwo ari uguta umuco ahubwo ni nk'akazi nyine akazi cyangwa gukora ikintu ni nk'impano bijyanye n'akazi nyine ikintu cya mbere mbanza kubwira abana nyine batinyuka mbere na mbere ukabanza kumenya ese ni ikihe kintu niyumvamo ni ikihe kintu nshoboye kuruta kujya gushakisha ikintu udashoboye kuko wumva ko nyine wenda aricyo kigaragara neza ahubwo mu buryo wowe witwaye uri muri icyo kintu nibyo biguha ishusho y'uko icyo kintu kimeze ntabwo ufasha nawe guta umuco ahubwo uburyo wowe wagaragayemo cyangwa uburyo witwayemo nibyo bituma n'abandi babona ko fashion ari uguta umuco mbere na mbere abanzi bakunda ibyo bakora banabikundisha bagenzi babo babikore babikunze babikorane discipline cyane nicyo kintu numva nabwira abana ndetse n'abankurikiye aha dukomeza kubabwira gukora subscribe kuri F1 rwa TV ndetse mugakora share comment ku biganiro byacu tugenda tubaha buri munsi amafilime agiye atandukanye nuko tugiye kujya tubazanira umutumirwa nibura buri cyumweru aha tujya gusoza rero reka nkwibariza akabazo ka nyuma wigeze wiga ikinyarwanda yego ikinyarwanda narakize warakize yego ese waba uzi ikintu bitaga amagorane amagorane ntabwo nigize nyavugaho ariko njya mbona ababikora ariko ntabwo ndayakora amagorane ko nzi ko se abantu bize ikinyarwanda kuva primary bize icyo bita amagorane wowe warayumvishe bayavuga narayumvishe bayavuga nyine wari wasohotse abona barayize n'abaga ndwaye ese wambwira ngo wamvugira kano kantu wihuse ngo umwamanywa amarwa ntabwo ari umwamanywa amarwa tizongi uzi iryo zo nzuzi ntabwo gerageza ta tizongi uzi iryo zo nzuzi
Tizonjo uze urye izo nzuzi. Tiryonza. Alright, rero nuko twari twabasezeranyije yuko umutumirwa wacu yatubwiye byinshi bijye bitandukanye, yatubwira ko ari umunyamideri ndetse akaba nashishikariza abantu kuba bagana imideri. Ese tutari twasoza ufashioninga, nawe ufashioninga muyo bita lens fashion cyangwa hari indi club cyangwa se indi group ufashioningamo? Ya, ubu nonanga nibwo niyo ndi gukoreramo. Urimo urakorera muri lens fashion? Yego. Aha. Hanyuma mu bijyanye na sinema urimo urakorera hehe? Ubigiyemo vuba. Aha. Ubwo Perezida wa TV nkuko twakoze subscribe ngiyangara byumva cyane agomba kumugenera ikinyafu. Alright, rero nkuko twabibabwiraga mugomba gukurikirana F1 wa TV mugakora subscribe mukakora comment kugira ngo tukomeze tubane namwe uko bugiye bitandukanye, uko iminsi igiye itandukanye.